Rwanda. Ingoma yawe yoje hose gore ni mana babwizi bizangira gutsindira ubusa menu bushari. Ijwi ry'Imana Gasani Menge muri Kibogo kuri Radio Imanzi impanda kanyirambare nkuko mubimenyereye ni ikiganiro muwa muri kumwe na benerage be n'Imana shema ry'u Rwanda nkwaye ikaze urakoze cyane muhire ngabo ya Rwanda nawe nkwaye ikaze urakoze cyane hanyuma reka mpereze ikaze kandi n'amasengesho Felix urakoze cyane shimwa Gasani Shyerezo iteka ryose gana muhe byose narabifashe noneho iteka ryose gana mu bihe byose mushyize ku rubuga rw'abagana eh nduriho ndiriho rwose n'amatwi n'abenga ndiho ku rubuga ahubwo hari umuntu wambonye harambwa ati nawe sinawe waramurikiwe ndavuga nti niyo nzira buriya rero ubu muganashya ariko nakubwiye igiti kimuganashya aryo ubwo warabimbwiye gihanga zenguruka Rwanda yarangiza agatera igita hano ariko numva wigeze kubimbwira ndumva ari warigeze kubimbwira ariko ubona hariya mucurabwenge mucurabwenge hariho ni mu muzi w'imbazi ituzi mu mazina ku muganashya wa niyo yita niyo yitura muzi ko ntatuye mu ndazana wari babizi ko azitwa niyo yitwa waturangiye niko yitwa we ni mu muzi w'imbazi ibazi mwese mu mazina hariya mu bucurabwenge bwa Kamonyi mwamusezero wa Gihanga ishya rero hari umusaza wajyaga yihindura ngo ni La Félicité ubwo bivuga icyo mu Kinyarwanda ni ishimwe nyine ni ishya ni ihirwe ishya ni ihirwe n'uburumbu abandi mu rurimi rwo bita ishkwa ihirwa kuhirwa numugisha niwe nunaka buriya muri byose numugisha utagabanije numugisa gisa abagore bavugana ngo ni umugisa urumva neza bayikise ariko ntugire yego yego neza turusose ngo tuzajya tubyumva none rero binagiye bene imana urabizi ko ngira amagambo ngira n'yandenze ariko burya abagore bagera menshi hagera ariko baravuze bizi kubaza ngo ni kihe ngo ni ukuhe kwezi umurabizi ngo abagore bashobora kuba bagira amagambo menshi kurusha abagabo ngo ni ukwe kwezi abagore bavuga amagambo make wabukuzi kuri tugunda ukwezi bagira mu make kuriho ntabwo ukuzi nawe musenge wari ukugira iminsi mike eee eee
Yaba iriya muza ya yakayirebwa yaba ni impuruza ijyanye no kwambuka umuvumba burya impuruza ya mbere ni yakimenye urabizi yarafite ne n'ikinyamakuru cyitwa iriya ni impuruza yo kwambuka umuvumba yego kandi ivuga umutagara ariko ni umuvumba n'umutagara wo mubyaho wa gatatu ubu rero niyo mpuruza noneho yabo bose n'abandi bari hanze n'abakiroze iyo kwambuka umuvumba umutagara wa gatatu banyura mu wa kane magatatu kujya mu wa gatanu uyu niyo mpuruza iriho bije bite rero ubu muhe karame urahari ndahari twabonye ko ubu noneho bitewe n'uko umutagara wa gatatu turi gukoreraho turaganirizwa muri uyu mutagara wa gatanu cyane burya akenshi ruvugira mu nzuzi burya twe tugenda turahakanya ikibazo ni ukumenya ibanga ryawo uravuga bakuvugishije kandi bari ku mutagara warenzaho abamvugishije kikomereza nayo turakomeza umunsi twirirwa mu byaha tugendagenda ariko hari igihe kigera uyu mubiri ukaba uruhagaze ugatangira ukagenda ibari ikagenda mu mahanga hose no mu isanzure aho zifite zirigenderaho ushobora kurota uhinga ibishyimbo ukarota byeze iryo juru ujya ku isoko ukagura inka ibintu biba imyaka ijana ukarota nyereje wari waturota uri i Kigali ngeze wari waturota uri i Kigali itekuru turaho vukiye oya nyine akenshi ariko ndota ndaho navukiye ariko ni Kigali nge ndota ubwo yarota haza ariko uri Kigali hariya muri mu Kigali aho utuye nyine nshobora kurota naje ku isoko yenda yenda kugura marinette bakambira ibyo nabirota ariko usanga na none isoko ari rira handi ariko ndo byose bishobora ariko ubundi inzozi nyanzuzi zikujyana ku ivuko burya yego nicyo niko bimeze iziri zo zikomeye noneho iyo twavugaga rero iyo tuvuga ngo tugiye ku burere rere aho umutagara wa gatanu uhurira nawo ku burere umutagara wa gatanu ugasinzira rero ugashyirwayo n'ushobora noneho ni sanzure ushobora kukubwirira ibyo ushobora kukubwira kugira ngo ubyumve kuko uba uhuze uri mu rwaserera abyumva no muri bibiri hari abanditse ngo uri muhagarare ngo umenye ko Uwiteka ariwe Mana kuko abantu bari mu rwaserera gutya ariko rugero bafate mu muhagarare hari igihe uhagarikira mu nzozi usinziriye mu ruhu wahagaze noneho ibara ryawe kuryo ari maso riyatembera bakaribwira mukaganira niyo muba muryangenga bivuga ngo Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri ngo no gutabyitaho ivugira mu nzozi n'umukino mu nzozi none rero uyu munsi dufite inzozi zikomeye cyane zirimo iyo mpuruzo zikomeye kuziryoshye kandi noneho tugiye kuzumva n'izo umuntu witwa Tuyizere nyamara agomba kuba yari yashatse ngo azimpe aza tutabukonanye ariko azinyuza ku muntu witwa Shumbusho Abasa mujye mubona ku rubuga
nao sunguso abasara zakira nko amubaza ibazo nko nanyira kamubajije urangije barazimo tuziga ziga wanda zumva ariko biya byiza kutuza kuzumvana kuko mutumwe wiharira gusara ihari ubwenge hari umushaka kuzumva mu buryo burenze ko nagubyizumviseho ariko kandi ubwo turahandura ubuga abaza kudukurikira mwese yego yego mwumva umutagara uri muhuruza we muruza ziza ariko ziza none muhi karame muhundi rero tubanze twumvikanishe izo nzozi playinga ku kantu ubonaho ngaho aka eya kongakunizere ko ntibeshye nanye kaza kuvuga kaza gushyiramo ibyo umugore twende dio umugore ya mai aba nitanze eh ngaho zombish yanizo yego kandi neza numve eh ariko bije bitangiye bivuga yego kandi utangire none se nta ushira ko kuri kuri mikoro bya cyane ndo yano umugozi nta kibazo ngewe yego yari mu ruterera rwiri koto do nahabunye ari amahitaje nta kintu gihari ngo utangira hari kintu bise kanangire ndumva ari kintu umugozi ntabwo umugozi ntabwo umva neza ndavuga neza tangira neza prana gatezeri araho muraho nga anze karero mbwire kono arase kwa nyine ngewe byari mu ruterera rwiri byari mu ruterera rw'uyu munsi ngo neje uko bigaragara nongeye kubona mbona ndahantu reba kuri uriya musozi wo ku muhima nahabonye ari amahitaje nta kintu gihari ano twebwe twari turi ku musozi wo hakurya uriya wa Kakiro wowe nande yari njyewe n'abandi bantu benshi noneho ngiye kubona mbona aha mu kirere harahinduka noneho tubona haje urumuri rwinshi ariko urwo rumuri rwari ruri gutangwa n'iki ubunda nareka mvuga icyogaje kuko icyo kintu cyari giforumye nkacyo noneho rurahamurika noneho mu kuhamurika twebwe twabonaga igicucu cy'umusaraba noneho uwo musaraba uko icyo cyogajuru cyiza kihegera kiri kuhamurika kuri uriya musozi wo ku muhima noneho icyo gicucu kikagenda gihunga uko icyo cyogajuru kiri kuza kihegera cyari igicucu cy'umusaraba kikagenda gihunga noneho twebwe tubibonye turi aho hakurya twirukanka ngo turebe neza ese icyo gicucu cy'umusaraba kirimo kugenda gihunga nyine byadutangaje twayobewe ibyo ari byo ubwo noneho gusa nk'abahagarara ngo turebe neza noneho numva abaturage bari kugenda birukanka bavuga ngo dore kandi arimo arahunga yirukanka kuko twabonaga igicucucu cy'umusaraba tukabona n'igicucucu cy'umuntu noneho abaturage bakavuga ngo ni kanse uri kwirukanka ngo arimo arahunga kanse ubwo ngubwo turahagarara noneho tugiye kubona tubona kigeze hasi ku butaka icyo cyogajuru noneho hari iruhande rw'aho cyaparitse nabonye hari abantu bari gucukura amabuye y'agaciro hagiye hari utuntu tw'uturyango twinshi cyane noneho mu mbuga hanyanyagiye utubuye turabagirana twinshi kamwe kangana nk'urubura reba urubura iyo rwaguye ahantu hari hanyanyagiye utwo tubuye twinshi turabagirana cyane noneho dutegereza ko icyo cyogajuru gifunguka turaheba ahubwo tugiye kubona tubona twa tubuye turazamutse hejuru duhita dutangira kwitondeka twandika amagambo noneho
ubundi amagambo nje nabashije kureba ni ijambo ryitwa ngo Charles ryatangiraga n'irinde ngo ryitwa sizing mu cyongereza. Charles ryandikwa gute? Yari cha na ha na a narandende na o na sa n'irindi sizing. No no kwa kuko ko kwari tuba ngo ibi yo sizing naryo rivuge inyuguti zirigeze ni pa narangufiya na e na cha na i na sa na i na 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 ga ubwo rero ubwo kuko yari amagambo maremare kuko ayo niyo nge nabashije kubona n'umbaza abandi se ngo ari amagambo mwebwe murayabonye ngo wapi nayo nafashemo noneho guhita bwogera bugwa hasi birongera birisibanganye noneho icyogajuru kirongera kiragenda noneho hashyikiyemo umwanya mutoya tutaragenda tugiye kora tubona twatubuye turongeye turazamutse nanone turiyandika noneho yandikamo ati ngo nimuhunge ngo hagiye kuza ikindi kinini kurusha ikingiki icyogajuru kinini kuruta icyo muhita bwongera bugwa hasi nkita nkanguka hagarika akangutse akangutse je filme rangiriye aho ngaho. Rero rero uko biri kose muri abagabo bakurikiye mwamwe muri aha mwaba n'abandi muri ahandi n'abazadukurikira ku isi hose izo zose murumva zisanzwe nubwo mwa mutazumva ariko murumva zisanzwe murumva zidafite ubutumwa zirakomeye zirakomeye rero uburobo zikomeye tugiye kujyanamo tuzumve kuko abatumurikira ntabwo waduha ibintu bitakumvikana yego babade n'ubu byakumvikana mu byanga bikunze kandi wari ubutumwa bw'ibigezweho yego nibwo twita ubutumwa bwo ku mutaga rutanga ubutaraka tugiye kusangira twese neza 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 ujye kujya urigataho urarigateho urarigateho n'abandi barigateho tuze kumva icyo butaka ariko rero mbere kabiri sinari mbisi nomeze ngo Charles kimwe ni Charles ni ngo precising precising Precising. Si tu dis ça, tu vas nous faire connaître. Préciser. Precising. Non, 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 havuzwe non, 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 ibyo tubizi neza aho kumuhimba kwa gahima ngo hari hari amataje ngo azamutse ariko nta bantu bahari yego mwibuka muri hano tujye kubona mbere yinayo kumutagara iri hawe kwa gasana ngiye ngo yo yavuga ngo yari kumwe na gahima mu hano Kigali ngo bagendagenda ngo atangazwa ngo nta muntu hari nomo mu gihe tubona hari amazu hari amataje hari amaduka hari amamodoka y'iki we nta muntu yahabonye hano yego kuko ntabiha ntabantu bari kwa ntabantu badafite imitima bagiye batekira abanyarwanda we ntabantu yabonye ariko nuko ko numuntu batubwiye ngo yabonye amazu ariko ntabantu bari bari aho ni kumuhima kumuhima cyo ni kimwe icya kabiri yabonye abo bantu kumuhima wari he ukakiro ari kumwe n'abandi he kuka kukashiro ariko kukabiro kwa kabiro hari naho hayimbwe nande hashinzwe na gahima urabizi ko ni naho menge itizi na by'umuhungu amwita menge yari ukabiro yari kwari mwite ukabiro urera mwese karubi karubi menge ati kar kabiro menge ure ni kabiro menge yego menge urumva ko yari kugasozi ka kabiro ari tova kwa menge bisobanuye iki bwo urumva ko waba washobora kureba ibyo kumuhima akabisobanukirwa nuwo ari kukakiruka kukamenge kukabiro uretse ko twese turi kukabiro turamenge kandi aho twaranahageze buri ko dukurikira ubwiru turabiro nibo baganeshye ndetse twe nyine dushobora kumva ibyo n'ubundi koko ikindi kiri aho ngaho ubwo tuvuze imisozi kabiro tuvuga na muhima na muhima ikindi cyagaragaye noneho ni icyogajuru makuru si icyogajuru yabuzwe kivuga tuzi neza ko ni 4 ntitwaje kuvuga ngo ni icyogajuru gishanzwe ariko ni cyavaga mu ijuru
gicanye kiza ku muhima ngo kiza kimurika kikiri kure hasi hagaragaraga kukabiru nako ku muhima hagaragara icucuce cy'umusaraba yego uko icyo iryo tara ryacyo kiza cyegera ubutaka kigera isi niko umusaraba gira gute ahungaga ariko abo banaje ngo barebye uwo musaraba kuri guhunga baraza baza babaza uko bibaye abaturage ati ahubwo babanaga ari cyo cy'umuntu bo abaturage basanze muri nzira ngo ngo kante ariho arahunga kante arahunga uwo muntu ari urumva turumvikamo umusaraba na kante byose bigira bite bihunga yoho bihunga noneho urumva ni ingingo eshanu yego iya gatandatu irimo ko hari abantu bacukura kuko bose mine yego amabuye y'agaciro mu muhima asa n'urubura yererana ayo bayita mu bwiro usuko yavuze bayita utubuye nge utubuye nge n'utubuye nge ibare nge yego urabizi ko n'ubusibura isibo aha zisiburirwa ntuza nyampeke habonetse utubuye yego birazwi ntabwo isibo mu by'ubwiro zisiburwa n'iki n'utubuye nge ariko twari hehe ku muhima yego urumva ko muhima ubwabyo hari amabuye agaciro yego hari insiboze ra ariko nizagaragaraga hejuru yego hasi hasi amba none rero tumaze kuba twakora icyogajuru icyo turacyumva ka tucyumva turaza kubibona byose nta kintu kiza kutwisha ariko ubaye ufite mesaje yo kumutagara ivuga ubushyereze ise kakirwa ivukaga muhimu kwa ivuze waba ufite mbyo tuvuga ntareka ariko n'abanyifite ivuga muhima uyu tugendaho twumve ko ni nayibona abandi bazi kuyidufasha bayibone ba Rwagasani bashobora kuyitubonera noneho ubwo ndacyayishaka kuko ari kose ariko tube twumva ibi ngibi nawe yavuze ko muhima ari umusozi we wira urumva ngo urera rwose n'ingorane zirabisoma neza ariko tukivuga ibyo ngibyo byose turavuga ko icyo cyogajuru urumva ari igikinga bero cyogajuru so ni ukumurika n'urumuri n'ubuhe mu kirere n'urumuri ruza nyine rutubona ku mutagara umwe rujyana ku wundi yego ariko urwo rwirukana kandi n'ubundi ni ubutumwa n'abanyamisilamu umva ukuntu yavuze rero Shyerezo mu ndasano ye avuga kuri muhima kuri muhima ngo umubene kuri gahima wabivuze ntabwo ari Shyerezo ngo umubyeyi gahima kibamba ubwo yasuye umwiru ati muhima ni umusozi w'imana inkuba Shyerezo ni umusozi w'imana inkuba Shyerezo ngo kandi amazina yacu azajya aherezwa ndetse abantu bazahakirira kandi tuzahakenera uko ahazaza hateguwe uko ibihe bihaye ibindi hazakenerwa urumva ko ngo ni umusozi wera w'imana nk'ubashyerezo ngo kandi amazina yacu bazajya aherezwa ndetse abantu bazahakirira kandi tuzahakenera uko ahazaza hateguwe uko ibihe bihaye ibindi yego urumva ko haba ari ikimenyetso y'utwo tubuye arizo sibo zacu amazina azaherezwa arizo tubuye nge kwera twacu kw'amabare yacu yego biza kurukumva urumva ko ibyabire ku muhima icyo kive hejuru kigenda hejuru kiza byacyamaze kunyobwa ku muhima ubu ni inkuru igezweho urumva ko ubwo nagiye ngo muri icyo kivejuru cyo mwumva ari icyo kimanuka ngewe numva ari ibimanuka bya bintu byacu byo mu ibanze murumva nibo baje nibo bagarutse nibo biyiziye bari ba Rurenge ni ba Gahima ni ba Mututsi ni ba Kibogo ni ba Nyampundu kandi twabwiye ko nyine ibimanuka byongeye biragaruka ubu ubu bwiru turi kuvuga ivuga ngo ijwi ry'Imana Gasani Menge mu Kibogo iryo ni ijwi ry'ibimanuka ubundi
kongiye kumanuka impanda yakanyira yakanyira nuvuga ngo rero enda tutarajya kurekura ngo ndambaho umwanya nuko tuba tuvuga abitwa impanuka biraba mbere gihanga bose buri juru warimo none bizinyire muri bya gisirika nzahita amajuru n'iki byose ijuru barimo yahawe impanuka biri siwabi mishumi bari sinaho abami bavuha bari kuko rero impanuka barera cyane bari kure cyane umutagaro hejuru aho naho tumurikira burya abami bavuba bakiri ku mutagaro hafi murumva niba ngo bari rero impanuka rero nibatumurikira guhera mu mizi kugeza ubu bakatumurikirana n'abaturindiwemo n'abaturindiwemo ndetse n'abami bavuba yego ubu rero uvuga ngo kumanuka kwimanuka kwari kumanuka bije kutumurikira nibyo bigereranya cyacyo gaju yabonye ibimanuka mbese hapi amerika tugiye twumva yego no kugaruka ku butumwa bw'imanuka yego yego niyo mpamvu nabo basize bagangitse imitsindo yabo byasubiye kugangurwa yego cyangwa ngo bibaye reactive ibi byose byo bikore ngaho rero ibyo tugiye kuganira aka kanya tumaze kubona ko icyo kigayijuru ari imanuka tumaze kubona ko umuhimu icyo ari cyo tumaze kubona turiya tubuye tumaze kubona uriya musaraba nigira icucu kandi tumaze kubona uko ubireba birebera Kacyiru ari menge ku Kabiru Charles precise noneho rero ngo amagambo yazamukaga ariko tuye tuzamutse tukajya kuri iki kigenjuro nko kugikurura gutya urumva ko hari isibo ziri guhuzwa n'abake n'abave n'abavejuru umuntu wese arahuzwa n'isibo ye y'umuntu ukabyibaza yego kandi muri ndabizi uyu munsi kugeza umunsi tukivugira umuntu wese ushaka kugira ngo ahuzwe n'igisekuru cy'urumuri rwe urumva kwabonye kuva kuri wowe bikajya kuri soso kuri kugeza mu bimanuka by'ibanze amahirwe ahari no kushaka ubutabazi ushaka ubutabazi ukabuze wenda we naso ariko iyo uzi nsibo ukavuga uti ndi umusinga uhita uvuga uti yenda ngiye nyirishema we nyirimanzi ntabandi nzi ukahita nigendera nti waje ni rya rurenge ubwo mpita mbenyekana mu nsibo yego urasibo biremera ibintu byose ikintu nacyo bakimenye upfa kumenya izina ryawe yenda n'umubyeyi runaka n'isibo ukamenya iminsi bishingiyeho iyo uri umubanda uhita uvuga uti wa kibanda cya menge menge wa gahima gahima wakazigaba reka tuvuge wenda uri umwika uvuga uti ngira nyirishema ya nyirimanzi wa serwega rwa mututsi ubwo umuvunyishije neza ugomba gutura ku kimanuka kitwara n'imanuka kuko niba afite urumuri rumurika byose urumva ko twatubuye kutubuye nge twera arizo nsibo ngo zazamutse zifata hehe kuri cya cyogajuru yego hawe zikurira sumaku urumva ko bivuze icyo kibifite bivuze zikora inyuguti yego inyuguti yitwa Charles precising Charles precising ubwo rero twinjiye mu gahunda yawe mujyemo turaza kuyumbinya Charles precising Charles ubwabyo bivuga mu cyongereza bavuga ngo let's go reka tugende let's go yego reka tugende yego chalo ubundi riva ku ijambo ry'igihinde chalo yego rivuga ngo reka let's go noneho precising igasobanura kuguma ku ntego cyangwa ku kintu being exactly ntacyo kongera nta n'icyo gukuraho ntabwo ngo dutsimbure nyabyo yego ariko nanone kongera kugaragaza iyo abantu babaye abakogoto barasa mu mwero yego ni ukuvuga intego urasa niyuhamye yego Charles precising twende kuvuga ngo icyo tuze gutyo tuve gutyo mu kinyarwanda tubihuje reka turase intego ndumva ari nka gutyo cyaba kivuze twe kuyihusha niba ari oya ni oya niba ari yego ni yego ntacyo kongeraho kindi yego komeza mukomeze ndumva nuko njye mbyumva yego turakomeza
arumva ko duhamye intego wenda n'ubwo ndiko tugufite duhamye intego yego mureke duhamye intego muruza mbere abiyo yego kandi buriya nta muntu numwe ubu mukogoto ataritoje yego nukuvuga ngo hari igihe ufata ukamenya kurasa intego kandi ushobora gutangira utabishoboye mu buryo bufatika ariko ukomeza kwitoza niko umenya ko wicijisho wenda ingabo ya Rwanda yabidusobanurira neza iyo bakora ibyo bitatageti niko kuba wakogoto niko kurasa intego nta muntu rero ushobora kurasa intego atitoje imbara usibyora nuva ngo duhamye intego nka gahima kibamba uko yakubitiye ntiyahamije intego he yangwe kuri nasho akayihamya aha ngaha atubaye gahima kibamba koko ko mwihamye intego ye kibamba ntitwajyanye twarajyanye igakome twaragiye ka nasho hajya wayite gakoma kamakiki ka nasho ntagaraga imitoma Oya, urazi koma dutatu, agakoma ka nasho, n'agakoma ka Rwiyema n'Inyampeke, akandi gakoma kwa Mumayaga. Yego. Urukoma dutatu nk'imirindi itatu. Yego. Kanose usanga nyine afite amateka akomeye y'ubwiru. Abandi igiti cy'umukoma. Yego, gakomeye umukoma. Uzi ko kurya birya bijya mu kujya. Naho n'icyo kirahari. Urumva? Yego. Noneho rero, ibihamye ntirumva ko ku musozi wa Kibamba. Habayemo waje ahangaho yahamije intego bimuhesha kuza ahangaho ise mugabira ibi bireri yego namenaga zwa yahamije intego ari mu rugo rw'abami akarongora nyiramirango amuwangoje ubutware yego akavuze ngo abihagiye murasi intego nkanjye ubu natwe nabihagiye bagire ngo urava ngo muhamye intego nicyo ari kutubwira ngo nabihawe abihagiye naho turasine ngo yego ariko mfite ikindi kintu numva bitwa twabihuza kandi biri muri ubu butumwa ko ibivejuru ko bije abimanuka ibimanuka uko bimanuka niko turasirwa ariko ni nako kantahunga komeza aho nibyo dushaka urwo rumuri rwabyo rurakura wikiragira rutyo yego ko rwaje rukaba nk'impuruza nanone wavuze noneho kubihuza abantu bakibaza batari ko se bigenze bite bati nyamara ibi mubona ni kante n'abanyamisa ukiri aho ngaho hari ubaze ko muhire nawe yabyumva hari ahandi nkozo ubushakashatsi biravuga ngo iri jambo precise rishobora kugendana n'ijambo ryavuzwe n'umukuru w'igihugu kandi ibyo yavuze akavuga ko bidashobora guhinduka byaba exact urugero batanze ngo iki gihugu ntabwo kizigera kibabarira iwende iterabwoba ubwo n'ijambo ryavuzwe n'urugero batanze ko umukuru w'igihugu ashobora kurikoresha kandi rikaba ritagira gute ritavaho rikaba ari precising oya hari nk'ijambo rikomeye yavuze abazi na w'ingabe ryitwa corruption tolerance zero abivuga mu cyongereza ariko bisa n'ibihindutse ikinyarwanda yego rero precising aganye ni kuri ikintu kiri exact n'intego no kuyihamya yego bari murabihuza mute rero na ariko mukomeze namwe nagira ndenze tuzabona yanjye mukomeze muri kirwete n'izindi n'umva byose bihoraho nange numva bihoraho birajya mu mucyo birajya mu guhamya intego ariko igikomeye kiranga ubona cyazanye bo bamanuka ni ukwirukana kwirukana kumurika kandi akagenda yego no kumurika imisaraba ikagira ite gahunga usanga ngo urayimurika he ni ku muhima w'uriya gusa uyu ni hose ni muri twe kumurikirwa munsi bose yego iyi si bo zose zahujwe nabo hakaba kumurika kugira ngo hirukanwe iki iyi misaraba na kante aho niho muzamuhambira intego kante rero kante aravuga abakoroni yego imisaraba nayo iravuga abazanye imisaraba yitwaje murabaza ariko mubaze kuri uyu muhima twavuze amazu abiri y'ibanze hubatswe yazanze ibyondo nubwo byabitwitse nangahe hari gereza imwe y'ibyuma binini gereza y'ibyumuka
ibyo twikomira amazi aya inibye abiri niba twona bene kandi kuriwe twe nabandi byanye murumva noneho rero reka twinjire no neza cyane ubwo twariho tugisasira yego twinjiye mu bwiriro muri Rwamba yego tujye kumenya cyo Charles muri Rwamba na precising ibivuze yego Charles ni 56 bivuga kwera yego uvu duzo tuye binavuga izuba biyambara Rwamba na Rwamba bivuga na Rwamba yego bivuga ni izuba yego cyakoze bivuga ni imibare uri 56 urumva Charles ni imibare ni Rwamba ni izuba ni no kwera reka dufata kwera wenda tuvuga byoroshye no precising iyo numara 98 uzi ko uvuga uvuga kirezi jamai turabase ntego rero 98 uvuga kirezi yego reka navuga inzoka mbi kandi byo bigahura na kandi nanone nano kandi ni saraba yego uvuga neza none tubyumvise indi jambo twumvise ni umusaraba yego 93 uzi kuvuga uvuga umugome inkaranje umugome ubwo nushaka ni umugome kuri iyo ntuza ari 93 nko kumusaraba ari 93 ni nayo mpamvu cyagihe bahuye kwambara musingo wambara umusaraba nonora rebe atire kare kare taho gatumbi ko uwo muntu ati urabona uyu muntu uriho yishwe nabi tero si shwa kwambere ntumbi umuntu ntishe yego mwe mwae mwishe mujye muyambara yabanje no kubanenga avuga ati ariko se abantu bica umuntu barangiza bakishinja icyaha bambara umusaraba umusaraba inuzi ntumbi eh ntumbi eh eh abanenga rwose yabasetse cyane eh noneho rero urumva neza ko iyo Charles nokwera no nizuba precising n'inzoka mbi cyangwa se kirizi umusaraba 93 mugo yamagambo sinyahimbye ariko muyabare namwe n'imibare ijyana yego none wasiye kumenya kuko hari handitse Charles precising none yego ubwo hari bibiri byagabisa kuteranya bya bindi esa kuteranya 56 Charles na 98 precising 56 kugira 98 mumbarire ni kangahe umuteranije niba nibeshya se 54 Charles precising none ngo niba eretre iba iyo nteruro biravuga iki niba iyo nteruro Charles precising biravuga ababyeyi mu mizi ababyeyi mu mizi mu mizi uko ababyeyi bacu ni babandi ibasekuru wose urumuri rugira kubimanuka yego mu mizi nitwebwe inzu turi mu mizi yego ngo iyo binjiye mu mizi yacu munsi wo yacu tuba tumurikiwe rwose rubaye urumuri rwogera yego tubaye Rwanda urumva noneho ngo Charles precising bivuga ababyeyi mu mizi ababyeyi mu nganji cyangwa se ababyeyi nyambeke nicyo bivuze rakomeje none aje gushyira mu Yesu ababyeyi iyi ababyeyi ko Yesu nababyeyi nini ngo ariko kuko aha ni ababyeyi bibigwari buzura mu Kaisari urumva mira umusaraba Kaisari noneho rero ubu kindi kiza no kumenya umuzura ababyeyi nyine ngo tuvuga ngo precise Charles precising ngo tabakane ko ara ababyeyi mu mezi yacu ngo munsi buzacu muzazizera twabonye nanone mu nganji nanone bikavuga mu munyamiki yego ubwo rero cyo tuyikunda kakanye kwa ababyeyi baje bamurikaga iki icyagaragaye ni umuki hagarikiye umugome turi bubahuze n'indirimbo y'igihugu babakurambere b'intwari bitanze batizigamye yego bakaruhanga ariko haraho bagera bakanukura no mu bukoroni none yego ye ni nkabyo noneho mu rwego rw'urugo urumva
urumva ejo none twahozutangira ntuvuga ko ngo kibazo kimwe gisigaye no kwipakurura byagubyubukoroni na kiriziya hareze ikintu kimwe kimwe nicyo rero bari baje gukora baje ubwo se ikindi gitangaje rero ni kanti yego kanti we avuze iki muri ibi so umukoroni se hari iki ni we n'umukoroni birumvikana ariko muri rwamba mu bari ubwira uwavuga iki inzoka oya ikivuga inzoka ni kiriziya ni kiriziya urumva kuko ni 98 ariko none kwa kanti naho nabo yizo ko mbira haranga aha nayira inarahari bamugana nayiri muri ya mize yego yego aho ni turi kumwe none umubare kanti rero kanti kanti kuri yandiko 59 yego 59 ivuga ubundi ndabona ni nk'ama pira ibintu bihanganye bibiri binganye ibintu bihanganye nkuko FDR inganya na FPR yego ariko akaba ni nka wonze wonze mu adversaire kimwe kirwa nti cyumvikana ikintu yego kandi 59 59 bivuga Rwanda urumva yego bivuga Rwanda nanone 59 rivuga Kibogo yego nanone 59 rivuga bene imana nanone 59 rivuga ingoma tamaye none kanti nicyo atarwanije muri byo nta na kimwe irwanije 59 bivuga Rwanda yego arwanije 59 bivuga bene imana arwanije 59 bivuga ingoma arwanya 59 bivuga iki bivuga narivuze Kibogo Kibogo mbabyumva yego uwo ni kanti nana reka kanti azabiri shari sibyo Richard kanti Richard kanti arakuzira ni we muntu utangaje na Richard nabyo ritanu cyenda cyamaye na rero Richard kanti ugarabye na 18 Richard kanti ubaje na 18 ibyo birabiki noneho mu bimenyere tuzigira umwanya abandi Richard kanti kuba ijana na 18 we birabiki birabisobanuye iki ijana 18 bivuze iki mu Rwanda kiriyo tiyo kureba noneho rero yego murumva ariko se gatanga none mu kombata byo tuvuze nge hari icyo nakomeje kwibaza hari uburyo Musinga yakomeje kugaruka mu kunenga yego ariko ndahera ku kuri kiriziya twabonye mu butumwa yego ahanini nibuka avuga ukuntu iyo agi arambagira igihugu cye asanga ubwumvikane buke mu gihugu kandi buturuka kuri kiriziya kuko ari yari inkuru akavuga ati ugeze irwamagana usanga batumvikana nabigahini ati wajya mu rwankeru ugasanga batumvikana nabirambu wajya mu birambu ugasanga batumvikana nabikirinda mbese ariho yerekana ko ibibazo binini bikomeye twanahuza na 59 wahoze ubwira y'amacakubiri n'amategeko 10 ntashaka gutindaho no kwirukanwa abantu mu gihugu kandi bikozwe na kanti nyine kubera ko yirukanye ingoma ibyo byose rero ugiye kubihuza wasanga hari mu butumwa tutasesengura aka kanya ngo tubirangize ariko bigiye bibumbye ibintu byinshi bigaragaza ko nyine abantu ntibarasirwa bakamenya inshingano zo kurasa intego bakwiye guhangana nibyaduteye akaga ngira ngo kanatugejeje habi muri 94 yego umva noneho rero twatuze ko Richard ari 59 na kanti 59 yego kuko Richard kanti ubwo nije na 18 n'umunani ubwo raje kugira ibyo arwanya mu Rwanda yego ikindi gifite ijana 18 mu Rwanda ajya habanye nacyo ni imana y'inkuba yego twavuze ko ngo
umbusozi wange guhima na mwana umbusozi washyirezo yego urumva je awigarurira yego cyo kimwe cyakabiri ijana 18 mu bivuga ubusugire yego yaje yigarura ubusugire bw'iki bw'igihugu Rwanda yego arwanya muzi Rwanda ikindi yaje ari muzungu muzungu nabyo bivuga ijana 18 yego yaje ari muzungu yego uwarwanya ari mututsi mututsi vuye 18 ahantu mututsi ni 18 nabaza ari muzungu kandi muzungu niwe ducatikati bikabwije 18 ubwaje rwaye no murugori ni 18 murugori umurugori ngo bamije 18 mututsi ni 18 umutekano ni 18 yego wera yaje ari muzungu zunguru ibyo ni 18 yego azere shanti kanti nyine 18 ukuraho busugire u Rwanda ukuraho urugore mu rugore ku Rwanda ukuraho mututsi kuko mututsi rimane ngo yego none ukuraho n'umutekano akuraho n'ubusugire ibyo byose ngo 18 yego Vamos a ver si vamos a ver si se puede hacer. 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 Vamos Rumwe ko akigira ngaha kandi siho bahirite bagiranye n'imisaraba siho yego yego bahirite baje kugira ibyo cyo batagira nawe nawe bakaga ubuwasha eh murumva neza irite na babarutoromayo nabandi bose na ba diplomas on diplomas cyangwa diplomas aho ni nyuma cyane eh irite yazanye na barutoromayo La Buraj. Ibyo Rwanda ari yagivyarwa naze kuva ngo babiriye ko biko ko byose byakuriye mu Budage yego ah umudage mukuru azahangaho uri yabo niwe waherekanyaga n'abantu bamwe yego urumva ubu rero hari kanti nibyo zatubonye n'umusaraba ariko abakura mbere bacu bimanuka iyo bamuritse bamuritse munsi bazacu batumurikiye mu mezi turabona kandi tubone biragenda yego twavuze ngo uramitsinde yo kohoshya iby'amahanga yego yakoze usari twari batangarije aho Rwanda ruri cyurwera yego aha hari asigaye ikintu kimwe nacyo kirarangira sibyo yego ariko mwibuke ko aho bibera ni muruza icyo cyogaje ngo bageze ubarakibona baravuga ngo mugire muti aha bavuze ngo azaza ikindi kikome gikomeye ngo babonye ngo icyo babonye nta ni umurabyo nkuba ziri mu nzira eh wowe niyo muruza rero yego icyo cyo yego ibyo byegaje ubisanzwe byo twabibonye ni utuba bwabyo twakibonye yego twumvise icyo bisobanuye ngo ariko ngo mugire mute mwitegure mwitegure yego ngo wagiye kuzigifite imbaraga no kwitegura se cyangwa no kwitega kwitegura kwitumara kwitegura no kwitegura yego Ubwo nitwe twitegura yego ngo mwitegure agiye kuza gifite iki imbaraga kurusha kiriye yego ngabero ngaho kujya urumva iyo cyo manuka cyereza nta kindi ne nyirabyo ngaba muri inkosivu ndekera ndekera hari ko nta komantere nta kindi kirute bimanuka no kwihereje Hm.
nini nyose ziri cyazo kwegomera arenda kuyerekana nibuka ngira ngo ni 2007 habaho kwizihiza mu myaka 100 umujyi wa Kigali umaze nari nkiri mu mujyi ngo umujyi washinzwe na kandi nararwanye mu bitekerezo ubwo rero impamvu mbigaruye nuko cyeneye uruhare nari mpashe nari muri uyu mujyi ndi n'umuyobozi noneho kubera amafaranga yari arimo n'ibiki no kuhindamo hano bakanga kumva bakagira ngo rapingo yego yego byo narababwiye ngo muragororifyinga yego nibyo none se ko twari ababwiye duti duse ko bikemura umize ye iri hariya sibyo ibamo n'inzoka bagenzi yego noneho nta mize twavuze kenshi nta mize y'igihango uri munsi ukagihanga yego nta mize yamenge hari kukamenge hari nakakiru hano kabiru nta mize yagahima kibamba yego nta mize nyiranganje ariko kuri mu Kigali kwose kagiranganje nta mize bami bose batu kuri Kigali hari yakandi ishyano ritiriye mu gihugu neri ariko nta musozi nawe afite inde na abo bose bafite imisozi ubuze mise za burero byo mu Rwanda n'iriya misu namazina yewe byo mu Rwanda kamerano ho uzo ni mise tuturezi yego na mabanga y'imisozi ariko mu byo karemano hasurwa yega na kanti ubanza ari abanyarwanda bayise ngo ni ngo ni muzo ya kanti inye na mise burya twara birwanije uko yitwaye kanti cyakoza mu twara vuze ngo basi mu abise mise dora colonisation ya koloniza iyo koloni ariko urumva icyo bavugaga kirakomeye igihe abantu badashobora kumva ko barimo baragororifia cyangwa se barahikuzo ubukoloni ntibabashe kubyumva uyu munsi nibura tukaba dushobora kuganira abantu bakumva ko kwari ugufudika nge kuri nge ntekereza yuko ubwabyo ni ikintu kinini none se ubutwari tuzi ko tuhahurira tugira ikiganiro naragize ikibazo kimeze nk'icyo wari ufite ubabwira kuko giyewe nari mu nzego zibanze hano ariko nkavuga nti no mu byukuri kubera gusa nkaho umuntu afite iryo shyaka ariko atasobanura ngo abantu be kumufata nk'umusazi ukavuga mwishwi riciye bugufi ariko uyu munsi binje mu mutwe ni ukuntu byambabaje amafaranga atangwa ngo turizihize imyaka 100 Kigali maze nzi kumurwa wa Kigali umwami w'u Rwanda yanawutuyeho mu myaka nka 400 yarishize urumva ko twatuvuga ngo niki mu rwego no gushinze yego kana we yaje akurikiye bakibamba imyaka 1000 bari babyize uzi ko ari aha ari nzi nk'intebe y'ibuye ry'Imana iri kuri Kigali hari n'icyo bavuze gikomeye yego mazi aha mazi gahima eh nibwo ndiwe babisura mugihe yego ko bizaza muzaza ukabyigarura uyu muhimo yego ariko abantu bazagira ubwenge yego bibabiri bazira gira mugezi ubwitwa mazi yego ko ngo aha mazi gahima kibamba aha mazi menye aha mazi gihanga aha mazi banyiranganje wewe kandi turashaka iki uwo guzwa uruzahati ngo uhazinde uhazinde koko ni ikibazo cy'urubanza wo mwisanzura none bene yagiye ni imana aho bari ku isi kandi wibuke ngo ikirego cya Musinga cyarafashe n'ibyo birego bindi byose muhazinde n'ukuri ariko icyo tuzi ni uko vuba ngaha noneho ibya Musinga biraza kumera nka sandi kwisezerana yitwa ni Felicitaria wayegere ibyo bigatangira kujya bigwa maze noneho bakaza oya bakayigarura ngo n'amafashe ngo Israel banyure bayibone yego ura muzabona batuhatira ngo tuzagacara amafashe oya bikozeho nkazanya bazamugaru bikozeho nkazanyanga Rwanda za ntunda haje n'indi nibikindi bikozeho nkazanya bizanira umwami noneho baburu wabo uzi ko buriya umwami yageze iwabo baburu wabo uva kuri hoteje ibyago yaravuze ngo nibatemera ko nshyingurwa ntabarizwa mu gakinyiri yego bakanga yego uzahinduka umuyaga rurenge rebe n'ibindi mana nze ndi umuriro ruhinda ibindi ushise umushyitsi mwangu uzise ibyago byorezo kugize isigize te yigaye buriya mu yandi magambo
niho twatora ngo babudutwariye musinga urabone niho twiye kunezererwa yego ikosa bakoze cyagomba kubakoraho yabaye gutsinda iyo muhingura mugakenye ntacyo ndabafite tambara kabafite urozo ariko ko ubiye mufite haribwo intoza intebe y'Uburayi bwose urabona Uburayi ubu ngubu buri muri mu bibazo ibyo na Putin kandi buri gihe yabiri mu mubiri aho ari umva ariko se kuki ubu buri gihe bwananiye gushyiraho umwami ubazi bya ngai byarabananiye hari nyine kandi bafite umwami hari umwami nyabwo hari undi mwami hari umwami w'abami nibyiza kujya bana kiraho mu Budage hari umwami w'abami hari umwami w'abami kandi buriya hari ikindi gikomeye sinzi niba hano mwarigeze kukiganiraho abwira nkubito y'imanzi ku kumenya ubwira ubutumye ahinduka rugwiza kurinda nyakuri ko adakwiye kwitambika ngo wenda yibaze yuko hari icyo bakora kuko ntibafite imbaraga zigaragara zigiye guhangana nabo ariko izitagaragara nizo twiye ngurwanisha amaboko uko bamwereke igituza yego angana kurwanisha babare yego none se niho gwiza kurirwa mutanishwa niho abaye winyirizina winyirizina aho yagiye uribuka igikanga cyarwa cyandarya cyangira ingango bamwica bakamuta iriya kukarubanda uko ngo nuko bamwicaga n'impyisi zigatinya niho yagiye kikazagira umuyaga ukazazana cyangira ukagita kwandi yego ariko buriya hari ikintu dukwiye kuzongera gusesengura kandi mwabidufasha wowe na ngabo ya rubanda shema ry'u Rwanda ariya masezerano yabanjirije kandi yabereye ikageyo hagati ya Yvonne Gotzen n'inkotanyi cyane njye ntekereza yuko nayo arimo ubwira dukwiye kuzasesengura tukareba impamvu yabyo yenda kakanya ntabwo ari byo twaba tugiye kudevia ikiganiro ariko iyo ntekereza impamvu ituma kandi imizi yarashatse kuyishinga Kigali ifite ubusobanuro bwo gusabira abantu abagabo b'u Rwanda abagore b'u Rwanda umutima ntabwo nibaza bari abadage ko batari barashatse ryabanga rikomeye rikwiye abanyarwanda bagendana yego ariko bivuga ko kandi uruzi ko yari umwetinologe yego antropologe cyane ariko byumvuka ibintu dukora ni ibintu bigiye biteganye nk'umupira w'amaguru yego nomero 11 nicyo bisobazi bivuga bisobazi bari yego twabonye ko iri rage ni rage rya Gahima Gahima wasimbuye Mungwe wigomekanye inkanda ya Gasani ubangwa rero igihe cyose Gahima yabaye ahanganye nande na Mungwe mundi asanzwe twabonye ko ngo bene Mungwe nubwo batsinzwe ngo bazagenda bagaruka bihindwanije ngo mubise ku nyo by'amarari yego bagamije kwigarurira imitima ya benege bene imana baragiye koko yego bakarukara bazubunga ko mukoroni yego rubunga rubungerezwe no kubuza amahwemo benege bene imana benerage bene imana baragaruka rero yego mukugaruka ntugire ngo ibyo Gahima z'undi ntabizi yego bari horagwaniye kigana ubundi nukuri none se Gahima ajya guhunga avana nuko yabonaga bene mungu ko batabaga kurya nyabarongo kwagera bajye bamusumbirishe bahitamo kwigendahisha ya ngoma y'iwe ry'Imana isigasaba yego aragenda ategereye zashyira imyaka ngubinga akazi ugomba kuyima none rero ya Kigali uzi ko buriya ntuzagize gutwara ahangaha uriya witwa Kimari yego cyo kwabarura Kimari cya Rurenge gutwara u Rwanda cyambwe kagaruka imamaze guhunga urumva rero bahagarutse mu seko nyo by'amarari aho twabonye ko bamwe baje ari Gahini yego abo ni ababimizana n'iyo Gahini kande karubunga rubunga wagashubi gashubi ka Mungwe Mungwe sekibi yego wabazi bakaruka hano batazi ibyo barimo nicyo baje kwigarura Kigali cyane rwose aho imitsindo ibiri
none ko twamurikiwe kandi tugomba kurasa intego ko waruvuze iby'umupira w'amaguru hari hame rihurirwaho kwaho umupira warengeye nihurengurirwa kose bidiye mu umupira warengeye nihurengurirwa eh ari ku butumwa burumvikana n'ubuga ko muhima umusozi wera muhima niho biza dadangira byose umusozi turego twanahe noneho rega nahani nahani ho nibyo ari ngo ni mu muraro wa simporo n'ubuzi turi kuvuga uri ngo ibyagi ibyo gusivuga ku zo sibo yego so tungo bwimanuka sibwo buraze yego iryo birasibuka ariko abantu barebe neza noneho yego bagomba kubona imisaraba neza kandi yoniburu bagomba kubona kandi bakamubona yohoha yego kandi ubwo bwirwano rwararubonye kiretse abatarera atereze sibo zabo neza ariko uratekereza ko noneho atanabonwe n'abandi bantu basanzwe ko ari abantu baraho bakiriritse bari kabiru batari ko bigenze bite ni bari kureba baterega ni kandi imitima ntihari ngo ni burayi usanga muri ngo burayi rero bizo bakabigenda ku burayi na Canada kuri Canada bizo bigenda handi sibyo ntabwo ari kubigenda bishye ku Rwanda umwana bamuvuye ngo mba abana bose bavishikengereza navuga kinyarwanda nawoze bona sinzi nabonye speech ya ibingira wabuze bivuga nyine ati uwe wanje guhahiriza umuntu wo kwicisha abantu icyongereza bavuga mu cyongereza n'icyo cyose ati nanjye nabwiye uwo nguwo wigishaga nti igisha n'ikinyarwanda nongera wandi ati ubu ngubu dutangiye kujya tuvugana n'abantu mu kinyarwanda n'umuntu uvuga mu kinyarwanda urumva neza urumva ko abantu atarohoshya iby'amahanga bambuka n'uzi ubona abakobwa bacu barihaye imisatsi bagiye bagira bati nabo ngo koko muzuba abazungu kazi bagira ati batazi ko bambaye abapfu bo muri Brazil ukabona abakobwa bacu ukabona abahungu bacu byo baganira ngo ni Burayi ngo ni ikintu ni Burayi bayi urumva ubwo ibyo mpanga biba kibarimo abo ngabo yego noneho rero tuvuga umusaraba umuntu wese urapfuye yashinze umusaraba umusaraba uryo uzi ko uvuze buriya ubuvuze buriya ngo made in Rome uri wende uri nk'igicuruzwa banditse ngo made in Rome made in Rome made in Rome ntabwo ari made in Rwanda urumva kandi ubwo ubaye uwo mwuzuro babyo urumva ngo umuko urumva urumva ngo umuko hano ko babo imfa kugituba urumva ko bambara kwambara umurinzi ubundi abakobwa beza bambaraga impumbya icyifuzo baha umugabo uri kwitabaro ibyo bindi se ko igihe nk'uko byumva ari hari ibishushanyo by'i Roma abantu bambara mu gatuza nitubona uko kira bakizaga imana babukeza imana kwanda so ndasano yako uko bakeza imana kwanda ko batuza mu gituza ko imana itura mu gituza ibamwe ibanze ryacyo ya gituza none abantu batuje iki umusaraba uruhanga ruri twiza umusaraba murumva neza uruhanga rwari indahangarwa tubona neza uburyo ibyo mwikeza imana y'u Rwanda rwo mwibanze aribyo baje bitwaza bitiza uruhare mu ruhanga hari muri gituza yego ariko rwa ko twaze tuyumva baba ngo bakigira ntangaha bari ngo kwizina ya patre na mwana na roho mutagatifu abantu bimugashyiza bavuze ngo kwizina rya data na mama bagatera abandi kwizina rya data na mama
ibintu twayimenye ku mumaro kwa njyana kwa bugire ibicubye ibyo ni bizwi nta n'umuntu ntacyo igituza kigutuza mu Rwanda urutugu nguruhekeye inka n'abana n'abana cyangwa se ngo akabiga akabigira aba kari abanzi ubundi se tutabigenje gutyo hari icyo tutagombye kubikora nk'uko igikomeye ni ukubishyira mu bwenge bwacu kumva icyo ari cyo icyo ari cyo ibyo bintu igikomeye ni ukureka biriya by'amahanga bikomba ariko urumuri aba rumurikira kandi aragenda noneho n'imisaraba uragenda amazu y'imisaraba imitima iri imisaraba uruhanga rw'imisaraba tukari umusaraba kuko umugome twabibonye niyo mpamvu ngo ni igiti cy'umugome inyuma mbese iyo ngo ni umugome ubwo rero icyo twivugiraga rwose iyo ni impuruza yo kwirukana imisaraba no kwirukana kandi ariko tuzi neza ko agiye kuza icyogajuru cyangwa kinari hafi kigiye gutangiza ibyacyo cyangwa yanagitangije mu marenga aho indobwe y'icyazo n'inshywa urumva intyoza z'inshywa inshywara ntazajwirije ziza kukwikomereza ubwo rero urumva bene yagiwe n'imana twaha n'abandi ijambo ariko rero umesenge urabwira icyo muri amerika aho uhagarariye waganeshye ubundi ko tutanatangije aho yari yanagarutse ni ubwa kabiri ni ubwa kabiri urumva hano habaye mu rugo kandi nk'uko nabivuze ubushize biba ari umugisha kuza nsanga abantu nk'amwe tukaganira nibura nanjye ngize uruhare mu kumva ibyubaka u Rwanda nkumva indasano nkumva ububwiru dusangiye bukomeye ariko icyo nabwira abaganashya bo muri Amerika by'umwihariko mpagarariye n'abandi bari hirya no hino ari Canada ari Ububiligi n'ahandi nuko aho twerekeza ni heza kuko tugomba kurasa intego kandi mu kugira ubutumwa bwo kurasa intego nk'uko nabivuze nuko twitoza Charles Precising tukamenya ko mugiye mu mwuka noneho ariko muyibiye ni ibiki wabikuye kuva yaba umuganashya yadukanye udushya yadukanye wowe Charles Precising uruyizi nawe nyishaka ariko ngo ntibijyemo neza ariko uko abivuze ntibyumvise kurenzaho niyo mpamvu buriya ntabwo urugendo twatangiye ruzakorwa n'umuntu umwe kandi umuntu wese azaba afite umwanya ahagaze undatajyamo ntubona ko tubafite icyubahiro kibakwiye nk'abantu bafite ibyo muzi tubigiraho byinshi ariko namwe hari ibyo mwigira ku bandi buriya twishima iyo tubonye umuntu nk'uwo yego uyu Burayi amaze kuza muri Canada amaze kuva babiri Canada bagiye baza Burayi amaze kuva babiri wa Jambo na Ruganzu muri Canada mugarutse nande na Ines none muri Amerika ni wowe bazaza ba prince barahari hari uwitwa Marcel ahora mbwira ati mbwirira bo bagabo oya rwose banabyumve abazajya baza mu Rwanda bazajya banyura ku mpande y'akanyirambare n'ukuri kuko buriya hari n'ukuntu iyo umuntu ari hanze yego ni wowe usubiza amaso inyuma cyane ukunda igihugu cye yego kubera ko yarakibuze aho twebwe turi muri cya kirezi kitazi ko kera ariko burya n'ubusobanuro bwa rubunga barwumva kurusha kubera ko niho bari kandi buriya hari ibintu byinshi tubona
rwose amaso yacaga agahweza tukamenya ko Hari nabashatse kubyibutsa ariko ngo ntimwaba umwibagiye umusaraba ari ubugeze ariko buriya bari bafite ibyo bari mu bibazo uko usigaye utarafungira reka byose birangizwa n'inkota niye reka inkota niye yego niye rwose yo kumenya kose y'ubwenge bw'urwa no kumenya kose yego ibonetse yifashwe n'ugomba kuyifata ayipfunduye mwishaka kandi ishaka babyibuka ayikuye mwishaka igapfunduka ikaze yose birangiye inkota y'ubwenge n'ubwenge bwose bwo no kumenya kose yego ibyo birangiye yego mumenye mwese inkota mwigire yo kamenye niyo ngiye yo kumuha imbata no kureba uko ariko rero dufite ubwiru Ni 0788 mirongo itatu na gatatu mirongo itanu na gatandatu mirongo itanu n'icyenda na 0 7 mirongo itatu na 7 mirongo itanu na gatandatu mirongo itanu n'icyenda na 0 7 ni ikiganiro ijwi ry'Imana agasana imenge muri Kibogo mwabyumvise ibyo tuba twaganiriye ibitekerezo byanyu namwe biba bikenewe ubwo rwose mukurikiza amabwiriza uko bimeze ni mu gihe utaraza ushobora gushyiraho akantu ngabaye rubanda arambajije ati ibyo bintu bikuye he none se wagira ngo iminsi imaze aya nubwo warimo ganashya nyine nibyo nkubwira ariko iminsi imaze iminsi imaze mu buganashya hari ikirimo kugenda ku cyiza hari ikirimo mu byaha navuye mu byaha hari ikirimo kuza genda bimenye babuze ndabona batarahamagara ariko aya ntabwo ariyo kandi icyo twaganiriyeho ntekereza ko bacyumvise ntago haburuza rwose iteka ryose gana mu bihe byose reka se gasane k'i Rwanda dutekerera ugubwe neza dutenderezemo amahoro n'amahwemo dutsindira ubukene n'ubugingo buke dutsindira ubusame n'ubusharire dutsindira icyago n'icyagane dutsindira nyamunsi n'umwa yayo dutsindira umwanzi w'umukirambi n'umurozi uvuka ishyanga gareka ibiganza utugabire rugaba rugabo rwagisha maze twishyuke mu Rwanda urakoze cyane tubakomeza gushyushye
urabunyishije imana sakara yego sana niwe nge eh bakemeza yupura makemeza yubufusaga ari niryo ese ni rihagije ya ari hagije akeje akeje gasani akeje gasani simone romba arakeje arakeje rwose ati makemeza yubufusa bavuga rugaba rugaba rwagije maze twishuka mu sinzi impamvu twitavuga rugaba rwagije rugaba yego nange nzi rugaba rugaba rwagije kandi urumva ni nabyo bigomba kubikosora ni nabyo birimo ntuzi rugaba rugabo rwagije ni uzatuma kubikosora ari kitse ugomba gukosora abantu bagize ngo namaze twishyuke eh twishyuke ari twishyukane ni twishyuke ari n'ikindi kitari cyo buryo abantu bari bihe gukosora namahoro ubindi namama amahoro namahe yego ntabwo ari amahwemwe amahwe mu buryo ni ntuzo wayazanye iyo mba urumva ngo dusenyeza amahoro namahe yego nicyo bibyo ndo no muragire yamwe kubikoze na mbere ko byari imeze ntabwo ari amahwemo nuko abantu babonyoye amaho icyo ari cyo batubwo ni amahwemo ariko ni amahe usendeza amahoro na mahe ubwo bene rajya turacyabategereje nagushyiremo n'umuntu rero w'indirimbo nubabura cyangwa se umaze tubwire bene rage rwose turacyabategereje ngo batubwire ibitekerezo byabo bari basanzwe muduhamagara nkabyumvise impuruza ihari izaza umvise ko izaza oya ndahari eh aya ngo Charlesi bat ni Charlesi precising Charlesi precising eh izaza izabisumba eh iyo urukirukana bizara ngo ni gihinde ngo indi bizara eh uva mu ijambo ry'igihinde uvuga let's go uvuga ko umuhindu uhindura umuhindiro kini gihinde gihindira mu gihe abahindira yego hello yego eh ariko soyi iteka ryose gana mu bihe byose ni de brand turi kumwe ni de brand yego aho uvuga rikubanda ikaduha ikaduha imana wakurikiye Imani kaduka kaho none muhani duhaye kuvuga impundu kuvuza impundu eh umva ariko none eh kiganyutse kiragaragaza ukuntu kati uriya yadutse ibatera nama bakoze hererine zikaza zigakiriye umusoro zigakandagira cyane cyane zikirara mu gitsina gusa bakazi kikazi kikamira kuko kuko burya ni buru n'abana undi mugabo wajya kumugeraho bamugeragaho bigoranye ariko kwabo bagore kwabo bakobwa bari bahinze yayifunda igihuza gasa n'ishyirizo kabara u rwanda vuba vuba byabaye nawe purasi ni iguhu niyo ntego nyine niyo ntego y'abanyarwanda uriya kati na ba mungwe bari niyo bakomoka kandi nicyo ubundi duhere muri za mungwe duhere muri za kati ibirirwe bahekesha abantu imisaraba kandi bamaze gukora abarorerwa nkariya bishungu bamuhekesheje umuntu bamuhekesheje basigaye babatwara mu gatuza bamutwarishe mu gatuza ugasanga ibyo bintu ubundi koko uwaruzi ko kwarabibona neza atiriwe avunika rwose atiriwe anavunika nta yandi mananiza baramwishe bamuhekesheje umusaraba noneho ntibabizane mu rwanda kandi abanyarwanda turareba bazamira nk'abagabo barabona ngo urabona ahetse ihene iramuruma
Kane tuza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bose bateze amatwi radio Imanda ya Kanyira Mbare. Arakumva. Nuko nuko. Ngo ninde? Abanyarwanda. Umugoroba naje kugira ikibazo ku kiganiro twagiranye. Mpamagaye mbura umurongo. Hagati aho reka mbanze nivuge nitwa Ruzira ubwo barwakwitonda bakabukwishwa niha bose bakarema. Nabumwega umuzira. Umva ariko aho ngaho ntabwo ubugarukirije kunsibo umbeze uko abantu bivuga kawo kwisiba ntiya bose bakarema ntabwo karema nta nsibo yigeze arema ntabwo iyo wivuze yego ugera mu mizi mikuru wawe huti kaseri gwe rwa mututsi wagombye kurangiriza kwa seri gwe rwa mututsi wewe uvuga kare muri usaka rwa simbuka urabyumva aje mamye ngamba ubutanzu abikosora yego yego nawe wondo buhagamye hagati ubutagezeye yego ubutagezeye pe kandi umize ko ari ukurasa intego yego yego no kurasirwa kandi abo rero bakabu kwise baniha bose baracyari batoya hano wabahamagara ngo baboneke batavoma mwibanze ugomba kuvoma mwibanze yego wewe wabyumvise kandi wumva rimwe urakoze cyane tuvuga rimwe kumva kabisa no kuvuga ngo ikibazo nari nageze nimugoroba urumva ngabo yarwo yego yego ikibazo nari nageze nimugoroba mwari mwakomoje ku mpanga ijambo impanga naryumvise kandi muranyumva no mu muryango we wacu tubyara impanga ariko nkibaza impanga ijambo impanga bisobanura iki mu bwiru bw'i Rwanda impanga cyangwa se ndarumva ngo runaka bamumenye impanga numva ngo runaka baramuhigira kuzamumenya impanga ese bihurira he nuko abana bavuka bavutse ari babiri cyangwa se barenze babiri bakitwa impanga n'ibyaha zirabwo wenda ubwo ugiye gutuma tutaza kuri telefone kuko si kubumva neza nongere amajwi ya radio numve neza umva zirabwo karame ubaje ibintu bitari by'uyu munsi ariko turakubabarira ah si nkumva ngaho nacyo jya kuri radio bagusubiza ibitari by'uyu munsi allo imanga mubwiru musubize nyina ngo atwumvira kuri radio nibwo buryo bwiza imanga mubwiru no munyura ku karubanda ndakanyuramo muri Rwanda rya ariko bavutse duha ari impanga ebyiri ariko singombwa ko banavindimo nuvuga ngo nuvuga ngo n'abantu bahuje bafite misiyo ibari ryabo rifite misiyo imwe ubwo ni mubwira mu bisanzwe rero abana babiri baremeye mu ndimwe bafite uduhanga tubiri ku byo yari arimo uko byari babiri uduhanga impanga tuba bitagoranye reka rero twihuta ese ubuhanga bwo ntibuzamo ibi byose bigenda bizamo yego uruhanga ko ni rwo rubitse ubuhanga guhanga bikutura ubuhanga ahubwo tubwire niba abaza bakomeze kuza bavuga kubyo twavuzeho yego n'ubundi bagaruke kubyo twaganiriyeho nibyo byiza
barihe ikirere cyajemo ibihu eh ntabwo ariko kimeze neza uyu munsi okay babarunga ariho barahagaye babizanye barimo barahunga ariho barahunga yarayirekeye n'iminara yabo kandi barunga n'iminara ubura bwa uganda ushobora kugenda iminara yabo nawe barimo kubirukana mu kwirukanwa urumva bagenda ntago bapfa kugenda ntago bagenda batagize icyo bakora yana bakamyo yaba bapakira byose bagenda uzi wagiye bari nkano bakagenda abari umuhambaro bakagenzwa urugenda ah ni nkono n'umuro n'icyo zina n'icyo bose ntacyo basiga yana na kane ntiho babone baba ari kicukiro eh ariko buryo byari nko ko banza kuraza hejuru oya ni impuru teka ryose gana mu bihe byose yego ninja warubabimburiye mu mwanya naho ubundi tugiye kuri iyi ngingo twari turiho urabona ko abanyarwanda baravugaga ngo hambere niba amazi yose yo ku isi azagahurira i Kigali kandi amaraso y'umubiri yo mu mubiri turabizi twese akahurira mu mutima Kigali ubwo hakaba ariho umutima w'u Rwanda bakaba barashakaga ariho bazaga gusabira umutima umusaza wo mu Kigali urumva ko ni ibintu byabaga bihuye bifite uko bigenye naho ubundi biriya byakantiwe na gihamya cyabyo nabyo kuvuga ngo niwe witiriye Kigali ntabwo ari byo kuko n'ubundi u Rwanda ni igihugu Kigali Kigali yitiranwa n'u Rwanda yego rwose umva ko gitoye icyo kintu naho ubundi kuri iyi shimwa gasa n'icyerezo nari mvuzemo amahwemo ariko ubundi ni amahoro arenze kuba amahoro urakoze yarakoze cyane arakoze cyane ingabo z'inyarwanda yarya cyane cyane rwose ariko anayivuga agomba kuba ashaka kudukosora hose Kigali rwose abandi bari yego ariko iyo si byo cyeza abana rya mbere uko ryari rimeze ni byo ryari ejo uzanyibutse mu cyaro gusetsa imana ne tubikurikira si byo hari ugusetsa imana ubwo seka gasa none ukabona gusaba ibyo ushaka yego ubuzima si byo ubuzima dusindira ubukenye n'ubugingo buke ushaka ubuzima burambye ufite ishingiro ishingira wa mutwe muri umwami ipfundo ryo bifite ishingira hari mesaje ije kubagana nshya ba hano ngo bazi nawe ngo batangaje ko Imana yagarutse kurara mu Rwanda avuga ngo tubikurikire ku munota wa karindwi mwiyumvire kubamukurikira muze kubyumva baragaragaza ko ari ku munota wa karindwi kandi bije turi mu kiganiro ni speech yabakoze se igomba kuba ari speech kandi hari ifoto berekana ngira ngo muraza kubireba ari kumwe na papa kandi yambaye umusaraba ubundi baravuga mu mutego wangu ikinyoma umva ushoboka nyura agihari wazaga ari inkuru y'imbamo y'inkusi yego tangaje ko Imana yagarutse cyangwa yagarutse kurara mu Rwanda yego ucyo ubona urabibonye ibyo ubusa ni bya none bigiye mu mukanya rwose yego umutego wangu ikinyoma ushoboka nyura kiribere atarasohoka Bije rwose tura. Mungona yanga we rubanda. Kona yanyishye. Kona yamasengye. Yego. None abo bari. Niba ntanda bari. Ndumva nta bandi. Rwose. Tuyitayira.
bataha eh ariko buri ababyumvise babyumvise batabyumvise bazakomeza byumve mu kiganiro buri hari ikintu nakunze muri bibiliya buri ngo hari ukuntu Yesu yigishaga akigishiriza mu migani none habingenzi bakamushaka batari ko biriya bintu batubwiye ntabwo twabyumvise watu rasiye tukamenya icyo bashaka eh niyo batakumva kakanya igihe kizagera baguhamagare cyangwa bahamagare ngabo ya rubanda batari ko mwatubwishye iteka ryose kandi mu bihe byose agarutse nje yose nuko yego uransubije neza ndishimye ariko ndashaka kugutuma kuri uriya muhanzi nka inamba ngororano urumva ngaberwa yego yego zamudusabire nimba byashoboka nkatwe bahanzi aze mu kiganiro agira ikintu aduha kijyanye n'indasano agira ikintu aduha kijyanye na bamwe mu bahanzi bo mu Rwanda ba bica inganzo yacu gasanga bishe ururimi bakomeje kuvuga ibintu ntibabivuge mu mazina yabyo bavuga ikinyarwanda cyanyacyo nimba ari ikinyarwanda umuntu aririmba kikaba ikinyarwanda rwose nzayinamba ngorano kuko natekereza ko ziriya ndirimbo zegewe ndetse ndasaba sinzi nimba namwe ariko cyumvikanye uzira bwoba we karame wacyumvise tuzanamukubariza cyangwa tuzanamutumira sibyo umvise halo umva tuzamutumira karame eh tuzamutumira yego ariko reka nkugura ikintu kimwe eh umaze kuba umuhanga eh nuko menya kubaza ibibazo bitajyanye n'icyo twavuze Jya kuri radio nibwo tukumva. Twiteguye ko ugiye kuvuga ku byo twavuzeho. Yego, jya kuri radio nibwo. Ariko kumva tubwiye ngo tuzavuga ngo nyari imyanzi ya nyamunsi. Kuba ndi bari zinuza, ubundi twumva tubwiye ngo tuvuge impanga. Ubundi uzavuga ngo tuhaye mu ngorora. Ntabwo tuye twumva tubwira ku byo twavuze. Tuba dutegereje ibitekerezo ku byo twaganiriyeho. Yego. Sibyo? Nibwo arabyumva. Ntukajye uduhe mu mukira rero. Ariko muhire najya abayobora abajyane muri mu nsanganyamatsiko ni byiza yenda ko twavuga kuri divere kuko abantu babiri ariko iteka ryose gana mu bihe byose utavuga cyane vuga cyane twumve nezejwe no kubafatisha ngo tuganire ni sata y'inkirane ngo mururamariba nakurikiranye ikiganiro numva kiraryoshye numva ibijyanye no kosho no kohosha kandi nibuka cyane uburyo bene imana bose bari basigaga hasi ibya ba rubunga kuri 11 numva shimye gasani kuko uri isanzure ibintu byose irigenda ibikora neza ariko buriya ku muhima kandi ahantu yagiye kwihagika mu cyahafi buriya icyahafi cyangwa se icyahafi kwari ukugira ngo byose bibere hafi yishyira hafi ngo byose abigire ibye mu buryo bwa hafi ariko mu kuri ni mu mudugudu wa Gihanga kandi si mwene Gihanga rero rwose uwo muntu wamurikiwe yari ari ku Mutagara utanga ubutaraga rwose amurikiwe neza hari ikintu mwavuze cy'inzoka mbi ari nazo acumbikiye hariya zisa nk'izimuranga mperutse nanjye kumurikirwa ho akantu mbona inzoka mbi cyane hari umuntu uyifashe umutwe ayiseseka ahantu ayisohora ahandi rero kuriya guhezwa kwa ba rubunga kuri urya munsi niba atari ukwiyobagiza
byari ibintu bigaragara ko bifite igisobanuro cyane ko twahise tubona n'umugisha washwarara bose muramurikiwe turabashimira cyane kandi ingabo ya rubanda ndetse na shema ry'u Rwanda bose gasana komeze abamurikire komeze mudusangize byanga bikunda uko byagenda kose ingengabihe ibigenga ibihe ni nkwa kundi ubona isaha ukabona ngo ni saa yine ariko saa yine ubireba mu isaha isaha ubwayo siyo saa yine rero ingengabihe yagiye ibigenga byose iravuga ngo uburetwa babashyiragaho buzabavaho ngo ntabwo bazongera kubatwaza igitugu bisarabihunge njye mu bintu nakurikiranye nuko niba ubona abantu bashingurwa bakabashyiraho imisaraba ubundi siko byahoze ntabwo rwose umuntu iyo bamushinguraga bashyiragaho imisaraba uko mu kinyarwanda baravuga ngo agapfuye barapfunyika rero niyohohe kuko ingengo y'imirase iraturasiye urakoze muhora n'imana neza arakagiye cyane nuko ngo yadufatishije icyo ari cyo azakosora gusa ntidufatwa iteka ryose gana mu bihe byose ahari kirivu bamwe batazi neza cyangwa se wenda nanjye ndimo gikomeye cyane ni ugusubira mu rwego bandika yandikaye uwo wari ahari hose yaguze gusubira mu rwego kuko icyo kinyarwanda ntabwo kigeze kibaho ariko ku bantu bagiye babona bakitegereza neza yuko buriya kandi ataraza mu rwanda bari abazungu bataraza mu rwanda bariya abanyarwanda bariho byanze bikunze bariho kandi batuje kandi basanze bafite uburyo bariho ibyo rero bikaba bisobanura ko byanze bikunze cyari kibabeshejeho aricyo kiriya tutari tuzi aricyo k'ikinyarwanda ahubwo bagihaye iminota mike ese ya saa cyenda ko fungura radiyo ngo iki kinyarwanda sinyibone byaje kugenda byagize gute muri isaa cyenda z'ijoro ya kuma z'ijoro ntabwo kikiza kandi dukeneye kumenya iki kinyarwanda koko tukamenya umuco wacu tukawumva neza ukadukingira kuko njyewe hari abantu nkanye nabo bavuga ngo hari ibyo ndwanya ngo hari ibyo ndwanya nyamara mwebwe mujye mufungura za dirimansi muyumve abandi bati mwebwe kino kinyarwanda natwe twarakinaniwe ariko tujya tumwumva avugana n'abakozi ba radiyo rwanda ba radiyo imanzi ugasanga nyine baragenda bamukosora kandi kuko bageze mu dukosora nk'ariya bavuga uriya mugabo yavuze impanga kera ba iyo bashakaga kugera ku kintu mu muco baragiraga ati aka ni agahanga aka gahanga kawe dore ngaka niko kagomba kumenyesha uzarumunga iki ni igitozo ugatura mu rwanda agahanga kari indahangarwa agahanga kari indahangarwa ariko bata kubagabana imana kamera rwose yarakoze cyane ni deburande
Ndabona ntabagi. Ariko baranavuze. Baranabivuze rwose. Uretse amasengesho dutuma ku banyamerika bene wabo. Genda badusubize. Bene wacu nabara aha. Ibyo babwira.
Ari cyo babwira hanyuma tugende nuko ngira kubasaba kuhaguruka n'ingoga kuko ibyo dusabwa gukora ni biragutse cyane kuruta uko turiho duhaguruka kandi mbwira n'abatarumva Imana yakanyirambare kuyoboka kuko twabivugiye aha u Rwanda ni umuti ubutumwa ni umuti udukiza intego turasa ni duhindurira amateka kandi tugatsinda ikibi none se kibazo kimwe yego u Rwanda ari umuti nashyereza akaba yaraje kwimura mu Rwanda umuri muri Amerika za beneficia gute aza aza bizamugiraho ntekereza ko nyowe ko waje ukabyibonera abandi bo ntaho babwira ngo namwe uzajya abona akanyaza ageze turabisikana n'ubu rwose ndabizi ko hari abarimo bahaguruka baza bose kandi bizakomeza kugenda gutyo igishimishije kandi kiri no mu muri ya mpuruza twavuze nuko twemera ihame ry'uko akanyoni katagurutse katamenye iyo bweze yego yego rwose ariko nta buheri iyo yagiye guhaha ariko si nibyo u Rwanda n'isi yose yego sibyo ntagaruka abantu bose bazaza hangaho ahubwo nuko aho umunyarwanda ari azahinduka ambasaderi u Rwanda kandi isi yose ntiyamenya urumuri bitatewe n'abanyarwanda baharaho baraho yuma bagomba kuhaba byanze bikunze ariko buriya iyo baje hano bararasirwa baramurikirwa baravoma yego kandi tuvuga ko ari umuti cyane rwose buriya hari ukuntu umuntu wese uzava muri ari amahanga azakubwira n'uwatembereye uretse nababayo imo indege uko irandinga niko ikirere cyaha kigukurura ukumva wa mujagararo twavuze ubushize rwose usigara mu ndege ni igiti cyawe n'isura yawe yego kugenda wegera n'ukujwa kugira kandi abenshi baza bambaye inkweto zidafunze kugira ngo bakandagire kuri ubwo butaka bagirana iyo sano n'ubutaka mu ni uno mugani wo gukoze buri kintu n'ukuri uro butaka bwa gakondo yego noneho byabana byiza cyane ukajya iwanyu kuri gakondo ukagise cyawe kirisi yego yego hahandi urota uje aha ntagura rero turi muri Amerika ashwe na haruta se nkahamenya ugiye uta mu gifaransa se ashwe cyangwa mu cyongereza urota mu kinyarwanda rwose kinyarwanda rwose kandi ndota kenshi mpoberana irumba iyo ushatse gutunga cyangwa kubaneze nawe ushobora kuruta mu rundi rurimi uruti wa mu kinyarwanda aya inzozi zitarasetse cyane rwose nubwo zigira nkana rimwe na rimwe zigira nkana ariko kandi izo kumutagara zose zitomoye neza cyane ni Charles Precising ariko buriya ubushize navuze kuri Karemera Rodrigue uko yaririmbye mu Bugande nubwo bwaba nk'abaheza hatwe ubu ndabyibutswa nuko ngabo ya rubanda nyine arimo nkurangiza nka leta inkuru nziza nayo yaravuze ngo bambariye bambwira ko ugiye i Bugande bataye ubutindi ndararuka yaragenda yaragenda ariko abyita kuraruka Bugande ndararuka kumanywa ya rugamba rukaba kumanywa ya rukamba izuba riva izuba riva nguko ko nagiye i Bugande nguko ko navuye i Bugande hari uko yagiye ariko hari uko yagaruye yego rero bavugaruka nawe kandi itangaje uko muri imisi ari i Bugande urunziza ni bari kese niba havuye uko ramaze imisi i Bugande imyaka yashoboka kugira ngo byose twagira ngo kubera ko utazahora hano twagira ngo ugire ubutumwa nyine ubwira abo bene Imana bari muri ibyo bice yego kugira ngo nibutwaza nkwashe yego tamasi bika tamasi bika ngo utwaza nkwashe yego utwaza nkwashe eh bazaje waza gukonekta ku Rwanda yes imwe na rimwe niba wone ntu kakiru yanyuma anatuganuza wagire tuyende atuganuza rwose kubyo wa Kimwe agasana cyereza. Teka ryose kana mu bihe byose. Ibyose. Ibyo ne
zawe ni wajewe ni maana. Mbuga anatikiengwa nayo Emmanuel. Yego. Kwa kara manyumiti gitara masiyo mozi. Kakulikie mtozi. Araka anoshema kwa ananga bya rubanda bafite shema anga bya rubanda ari kubwira shema cy'urwanda ngo akomeze byoroshye shema cy'urwanda kamubwira ngo niyoroshye none bikomeye ariko muri gusobanura inzozi kumvaga ari inzozi zino zose ntabwo twasuzwavamo ikintu gikomeye gusa. Gushima cyane iyo turi gukurikirana iby'urumuri no kumurikirwa abimana bene irage biratuherereza cyane. Yego rwose nicyo tubereyeho, nicyo tubereyeho koroshya ibikomeye no gukomeza ibyoroshye kugira ngo sibyo nicyo radiyo yagiriyeho. Halo, yego sha wanza byanze ariko yabivuze ari ukuntu abatiyumva ariko yegereye radiyo arishimye ko yabyumvise n'ibyo ari bikomeye bose. Wase twareza kuri uwo reka mbasezerere nshimire rwose ishema ry'u Rwanda, ishema ry'u Rwanda. Wakoze cyane, murakoze cyane, murakoze nawe ngabe ya Rwanda, murakoze muhire wahiriwe n'urushako. Rakoze cyane masengesho, murakoze cyane muhire. Ubwo reka n'abandi tubabwire ngo mwakoze cyane ku bitekerezo muba mwatanze muri iki kiganiro. Tunabibutse ko mugikurikira ku Rwanameza TV kandi nyamuna mujye mukanda kuri ka kazogera kugira ngo ibigiyeho byose mubibone, naho mwanyura mugasaba bya bitabo byose Ishema ry'u Rwanda yababwiye. Ubagurira telefone kandi ugura gukoze neza ya telefone. Ibitabo reka nze nyibabwire rwose kugira ngo ibitabo byiza cyane yabigarutseho hano yarabivuze ubwo mubishake. Reka njye kuvugire kandi usabye ko ari njye wivuga. 0781 61 60 21. Bakohereza imeyili bakabibona kuri elektronike. Yego, kuri elektronike murabibona. Yewe naho waba uri hose muri iki gihugu wakibona, byoroshye kukikugezaho. Iyo nimero muyihamagare 0781 61 60 21. Ni nimero yoroshye cyane kuyifata mu mutwe. Reka mbabwire ko nabifite jyewe narabifashe kandi biraryoshye, ndabisoma pe nkaryoshye. Wowe wamaze kubifata, urumva rero ko nibyo ngibyo ngira ngo murara haryana, ahataryana harara umwanzi. Akazi cyane harari Michel ngo harari Michel ngo nabi bose umukobwa yangaga agakobwa kamukundaga karumunake noneho akanga Michel nonamwe ngo ajye kuryama abwira mukuru ngo araharyana none ati ngo ataryana arare Michel ngo nabe bose kugiye kuba nk'aba barakore bavuga ngo barashimira. Reka mbashimire, murakoze cyane.